Mubyeyi w'ababyeyi Imana nsenga amaso adahumbya rugira ndeba muremyi w'isi n'ibiyituye, imva wawe nijye ukubwira. Mbere ya byose ntangire nshima imirimo yawe kuri njye ntabonera kibara, sinabona ikigero cy'inkangara nifuza nakuzuza mu byinshi unkorera, sinabona ishimwe nyaryo rigukwiye ryahwana n'uyu mwuka ungenera, usibye kubivugisha uyu munwa binzamutse mu mizi y'umutima, ariko byumve basi ko nshimye. Ni byinshi unkorera ntanabizi, akenshi na kenshi nkabyitirira ku mbaraga zanjye zitanashyitse, ibyo byose ukabyihanganira cyane agatonyanga k'ubuzima kakanyongerera umunsi kundi, nkabona ndikurama nkaramuka, nyamara burya imvana ari wowe. None rero uyu munsi ndaje mu ishusho y'umwana w'igitambambuga n'umutima uciye bugufi byeruye, ntakamba cyane ngo nsindageze muri uyu muhanda w'ubuzima ngenda wuzuye imikuku uruhumbira jana, utansindagije natemba inkuru y'ubugingo bwanjye ikabyo. Ngenda henshi nkora byinshi, numva byinshi, nkavuga nk'ibyo imikoro yanjye itakuneza mu nzira y'ibyaha itagira ikorosi, njyana mu iherezo ryuje akaga, ngenda kenshi simbiguhisha, niyo mpamvu naje none ntakamba cyane ngo nsindagiza. Umutima wanjye utugenda nuhorana ibyifuzo biwuhaga, hafi ya byose birangira nicuza irari ry'iby'isi biyonga bwunyura ikanyuza ubusobe n'inzira yawe, amaherezo yanjye akuzura amahari, niyo mpamvu naje none ntakamba cyane ngo nsindagize. Umubiri wanjye twunze ubumwe unyobora kenshi nkawuyoboka, nkisanga mu isayo y'amoshyi indundura yabyo ikabindurwa akavungukira ko umunsi umwe ndarya, none ejo nkazagakenera kakandimbuza impinga twubatse y'umubano wanjye nawe. Nyamara burya naje kumenya irangira ry'uyu mubiri ko ari ugushanguka bushangara, kurya akarwara gato kawufata imirimo igahagarara, ukaraba nk'ikoma ryakubiswe n'umwuka. Nyuma ibyo nkabirengaho nkawusigiriza nkawutaka, cyangwa ubundi ukamfuka amaso mu kinyoma kiryoshye ngo ndinjege, nkajya niyumva nk'umunyembaraga kumpera bakawutaba mu gitaka. Ibyo byose nabimenye, niyo mpamvu naje none ntakamba cyane ngo nsindagize. Iyi si ndimo isendereye imiruho, kuyibamo ubwabyo ni urugamba, bigatuma nca inzira za bugufi, rimwe na rimwe nkumva nahemuka, ibitekerezo bikari mu rugamba mu ihangana ryanjye, nanjye nkabura intama nkabura ibyuma. Nyuma nkabura amahitamo, ariko amaso nayanyereka byinshi by'abandi bafitanye ntafite, bikanyibagiza ibyo mfite, nkahera muri urwo rukubo bwa busabane twagiranaga nkabuteramo umuhati. Niyo mpamvu naje none ntakamba cyane ngo nsindagize. Ibigeragezo bincira ibicanini, intego ari ukunsiga ico ngo ngire icyasha mu maso yawe, impindano nkure mu bana bawe, ariko ndemera imyugariro njye mbasha kubirenga, ngira ingiro zizira ubugora mu buzima busingira uburame. Kuba umuntu wuje ubuntu, uyu mutima wenda kuncika uko ibyawuhagaga bihagarara, ndeba amaso ngo umushishozi, maze mba umuntu gutera akamwenyu. Maze rero buri munsi uko mbyutse njye nambuka nshima ko ndi uwawe, intambwe zanjye zigengwe nawe, inzira y'ikibi nyireba igitsura, ubushake bwanjye bureba iwawe, umunsi wanjye wikonda ituze. Mbere urumuri mu nzira ngenda, umbera akabando mu bunyerere, nkubone mu bwato mu muhengeri, nzarinde nitsuye umwuka mpimbawe no kuba impande zawe. Mana nkweretse n'abari abantu mbana nabo muri ubu buzima, bamfasha byinshi nkabaho neza, n'inshuti nziza tujya inama bakambera inyoroshyo mu buzima. Sinarondora amazina yabo, ariko ndeba mu mutima urababona, mbasabiye umugisha udateye imigo, ubuzima bwabo buhaza amahirwe y'iwabo bomeho. Nuko nyemerera mpinira hani wowe ubasha byose, ntuhwema kumva abawe, ibyo nasabye byamvuye ku mutima, undebereze intambwe zanjye ngenda, kandi kuzo n'icyubahiro bibe byawe. Amen.